ibyiciro byose dufite muri itorero guhera ku kwana ku dutabo tw'Imana adjuvanjo pasifayi jn ambasada n'abayobozi bakuru twagiye ndabagire rwose mbaye uburenganzira udukorere akarasisi ariko ni mutinde rero oke mbasabwe tuvuga rero we rero ubundi uyobore iyi gahunda nabagire bashize muri buri gahunda ni icyiciro gite gitimba ujya kuba Thank you.
Thank you.
Thank you.
حبك